Ya, bakunzi ba Generation TV, mumeze mute? Mumeze mute? Mumeze mute? Ah, nanjye umunsi wagenze neza, ibintu bimeze neza, ndaho ndashima Imana, ndaho ndashima Imana gake gakeya. Icyumweru cy'ubushize ntabwo nabonetse, nabashije kuboneka, hari utubazo duke duke nari ndimo ndagenda nkurikirana gake gakeya, ariko kubw'Imana nongeye nagarutse, nongeye nagarutse, nongeye nagarutse mu mwandiko, nongeye nagarutse mu mwandiko. Ya, mumeze mute se? Mumeze mute? Murabona kuri uyu wa mbere ibintu bigenda neza? Murabona ibintu biri kugenda gake gakeya? Nanjye ndaho ndashima Imana. Nibyo nababwiraga, bavuga ngo ujya gutera uburyo arabwibanza, arabwibanza. Nkanjye nk'umufana ukunda Polisi rwose, nk'umufana wa Polisi FC sharapu, ndayikunda cyane. Nababwiraga yuko nzajya mbanza mbere ku ikipe yanjye, umuntu agende abikora gake gakeya, jya abanza agende abireba gake gake, gake gakeya. Ya, nk'uko bisanzwe, amakuru nzanye ni menshi cyane, amakuru ababyutse avugwa ni menshi cyane. Nzanywe n'ibintu bibiri, nzanywe no kugira ngo tuganire ku bintu bigera muri bibiri. Tujye kuganira muri iki gikombe cy'isi, twongere tuganire amakuru ari kuvugwa hagati ya Rayon Sport na Mukura, twongere tuganire ku biri kuvugwa muri gapepe iri muri APR, twongere tuvugane Ntabwo yajya kuri iri zuba ngo twongere tuvugane kuri bapepe yo muri APR, twongere tuvugane no muri iyi mikino ya CECAFA Kagame Cup bigiye kuba muri iyi minsi nyine, muri ibi bigiye kuza. Ya, tudatinze cyane rero, reka duhere ejo kuwa gatandatu habashije kuba hakinwa match. Ubwo twe ku gikombe cy'isi, iki gikombe cy'isi hari match zabayemo nyinshi cyane, ariko njyewe ndakubwira muri match nabashije kureba n'amaso yanjye, ariko Abanyafurika batangiye kwikamufura, Abanyafurika batangiye kwihagararaho, Abanyafurika batangiye kwigirira icyizere kabisa. Ndabona Abanyafurika bafite confidence ku buryo no kuri match rwose mbibona bati: "Aba bantu nta bwoba bafite, aba bantu nta bwoba bafite rwose." Igihari ni uko ari izo confidence njye nashakaga, ni izo confidence nashakaga. Bakunzi ba Generation TV rero, ikintu tuvuga, tugiye kugaruka kuri match, yo kuwa gatandatu yabaye hagati ya Brazil na Croatia. Brazil yaratatse cyane, Croatia rero aravuga ati: "Nubwo wenda mufite ibikombe, yego Brazil ifite ibikombe byinshi, Croatia ni igihugu uraho kirongo kikishakisha mu mupira cyo muri Afurika, kiri aho gake gakeya, ariko ukuntu nabonye mentalité y'abakinnyi, ukuntu nabonye uburyo binjiye mu mukino mbere bagatsinda n'igitego, ni ibintu nabonye ko iyi mikino y'igikombe cya Afurika, I mean, iyi mikino y'igikombe cy'isi, amakipe aduhagarariye, amakipe ahagarariye umugabane wa Afurika, aya makipe afite mentalité iri hejuru cyane, aya makipe afite urwego rundi rudasanzwe rutandukanye n'andi makipe. Ndavuga ko mu kanya nimugoroba ikipe ya Senegal iri bube nayo igiye kwinjira mu mukino. Mbabwira yuko nyine na Senegal nayo tuyishaka gutyo. Senegal murabizi yuko nayo iherutse gutwara igikombe cya Afurika. Urumva rero ko aya makipe urwego rwayo rurimo ruragenda rugaragara neza cyane. Igikombe si iki gikomeje kuryoha, gikomeje kuryoha. Nahoze mbona Canada rwose, aribwo bwa mbere bari bakiriye kino gikombe. Nahoze ndeba uburyo baje bagakina, ugasanga harimo imbaraga, harimo ubushobozi. Ewa, ndabona ibintu birimo biragenda neza. Igikombe cy'isi cyaryoshye, cyaryoshye, ariko ni ukutya bigomba kuba. Harimo udushya twinshi turimo turagenda tugaragara, harimo udushya twinshi, ariko iki gikombe cy'isi nyine. Ni ibintu bimeze neza cyane, biryoshye, ariko dusaba ko mukomeza kwitabira kuyireba, mukomeze. Ariko birimo biraba bwije n'ubu ngubu. Match zirimo ziraba bwije cyane n'ubu ngubu. Hari imikino irimo irakinwa n'ubu, hari imikino iri gukinwa nijoro. Ibi mikino atangira bwije cyane. Mujye mwihangana muze muri izi match, burya ziba ziryoshye cyane. Ya, bimeze bite? Reka dukomeze. Ikintu cyo kuganiraho tuvuye muri iyi match, tuvuye mu gikombe cy'isi, reka tuganire ku kintu kimwe. Ese mwe mubyumva gute, ubushuti bwa Rayon na Mukura? Ubushuti bwa Rayon na Mukura mubwumva gute? Mubona gute? Murabona ibi bintu biri buze gukunda, biri buze kuvamo? Ikintu rero ngiye kubabwira abakinnyi bagera muri babiri. Amakuru mbazaniye rero, Rayon na Mukura bafitiye amakuru akomeye cyane. Ndababwira yuko aka kanya Mukura, amini, Rayon Sport yamajije kuba yatanga bid ya miliyoni 20 ku musore bita Eritatu. Kuri uyu musore bita Eritatu bamaze gutanga bid ya miliyoni 20 rwose. Ava muri Mukura, ava muri Mukura, ahubwo ava muri Mukura ajya muri Rayon Sport. Ariko iyi Mukura hari n'undi mukinnyi we nzamubabwira ejo. Hari n'undi mukinnyi ugomba kuzana na Eritatu, ariko uwo mukinnyi ntabwo ibyo byari byasobanuka neza, ntabwo ibyo byari byasobanuka, ntabwo birashyirwa ku murongo kugira ngo tubashe kubisobanura neza. Nubwo ati ngewe nzajya mbahereza ikiganiro cyizewe, mbahereza ikiganiro gifite qualité, gifite aho kiva, gifite n'aho kikugeza nyine. Ndababwira, Mukura ni ikipe ikomeye cyane, ni ikipe irimo irahereza abakinnyi Rayon Sport ku rwego rwo hejuru. Andi makuru namenye muri Mukura ni uko umutoza wabo bamaze gutandukana, bamaze gutandukanya Mukura. Icyo.